Mana yacu, Imana ikomeye, Imana imbaraga nyinshi, Mana yahozeho kandi umunsi wawe ukiriho. Amasaha none gushima izina ryawe, ushima imbaraga zawe, kunyemere kongera kugera ahantu mu studio, nyemera imbaraga z'Imana zingote kandi ubwiza bwawe ubane nanjye, imbaraga z'umwuka wawe rero akwinzwe ngo uruke kubana nanjye, bikimeze bityo rero se ngiye abantu barahanga kugira ngo mwe mashobora byose nabo bampere umugisha kugira ngo neza n'Imana kwe kuri njyewe. Kandi twese dukomeze guhurira imbere yawe dushima izina ryawe, tanya natwe rero kandi zose natwe zagushima no guhimbaza, senze nizeye ko ubikoze ko ushobora byose. Kandi kuko niko nkwinyiza ngo buri munsi uzumva ubu buhamya, ndetse munsi uzabasha kumva mwana ishobora byose, imuburo wawe azahindukira kumenye, turushe kubona uko ubasha uko bikwiriye kugira ngo ubu ugiye kuza buri munsi uzasange yariteguye kubana na wewe bwawe. Ndagushimiye kutugirire neza kandi kuri mwema amahoro mu izina ry'Yesu gusa, amen. Haba nkomoka mu karere ka Rusizi, umurenge ni Muganza, akagari ni Gakoni. Uyu munsi wa none mbarazwa mu mujyi wa Kigali, akagari ka Karembure, umudugudu w'amahoro, umurenge ni Gahanga, akarere k'Ishukiro. Mvuka mu bana umunani ariko umwe yamaze gupfa, asigaye abana barindwi. Muri ibyo byose ndabanza gushima Imana yo mu ijuru, igikuri kuzimu kita umuntu nk'abandi. Shima Imana yo mu ijuru ijya ibasha gukura umuntu mu ivu ikamwicaza ku ntebe nk'abandi. Ndashima Imana y'amahoro yuko itagira igize yo gutoranya, itareba uburebure cyangwa se ubugari bw'umuntu, kandi ntigenda areba n'uko umuntu abyibushye, ahubwo iyo igiye gutoranya amahanga yose ngo uyeme kandi akayubaha, uwo nawe abasha kwitwa umwana wayo. Nibwo buryo kinanye naje gukizwa rero, ariko mfite aho nari mvuye, ubundi umuntu akizwa afite aho avuye. Ntangi rero ku ngingo ya mbere ariyo y'ubujura. Nakuriye mu muryango w'abarokore igihe kiza kugira mama aza gupfa 97 kwezi kwa 11/11. Amaze gupfa rero nibwo papa yahise ahindura idini ajya mu bisilamu, bamwita Hasani. Nibwo avuga ati nanjye ntabwo nagenda ngusize umwana wanjye nabyaye, yanjyanaga mu bisilamu banyita Isa, mba muri ubwo buzima bwo kwita umwisilamu gutyo. Igihe kiza kugira 97 kwezi kwa 11/11, biba ngombwa yuko data wariwe data ahinduka antanga bugirwamana by'iwabo cyangwa se mu mandwa z'iwabo. Nibwo rero uwo munsi hari kwa gatanu cyangwa se wakwita ngo ni umunsi wa Ijuma, nibwo yazaga kumbwira ko tugiye gusenga, tugomba gusengera muri uwo munsi. Arambura umukeka mu rugo nk'uko byari bisanzwe tuhasengera, amaze kuwurambura nibwo yangarikaga k'uwo mukeka, yicara ku ntebe ya Kinyarwanda. Amaze kuyicaraho agatura amagambo avuga ngo ryango mujya data bine kugira rwasangabo bamurukenye na manager Jafeti, kugira ngo ibyo muzamusaba byose ajya bibahereza nta kintu na kimwe kivuye. Bivuze ngo rero ibyo bagomba kunsaba nagomba kujya mbahereza ibyo byose, haba ari itabi cyangwa se inzoga, ubusambanyi, uburozi, mbega abantu kuvuga ngo ibikorerwa mu isi byose byitwa ko ari ibyaha byagomba guca muri njyewe kugira ngo izo mandwa z'iwacu zikunde nazo zibone ibyo zishaka. Nibwo buryo ki papa yatangiye kunyigisha uburyo ki biba, atangira kunyigisha uburyo batega inkoko. Haba ku rugabano batuye mu bitoge barabizi ingo ziba zubatswe n'imiyenzi cyangwa se n'imihati. Naho ngaho ntangira kungisha uburyo kibatega umutego hagati y'urugo, inkoko yanyuramo igafatwa. Ibyo biza kuvaho arambwira ati ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa, birakugora. Arambwira ati n'ujya ufata indobani ushyireho ikigori ukijugunye hanze nkuko neza gutoragura uhita uyikutuza cyangwa se uyikurura uyijyana mu nzu. Ibyo nabyo gikerereza avuga ati ntabwo ubwo bujura ndabona nabwo umaze kuwumenyera noneho utera imbere. Ni nk'umunyeshuri uva mu wa mbere akajya mu wa kabiri, niko nawe yagendaga abigenza. Icyo gihe rero arambwira ati noneho tera intambwe ugende ujye kujya utangira kwiba mu mazu manini. Ubwo nibwo bwa mbere ambwiye umugabo njya kwiba wa mbere, namera njya mpisha kuvuga twabanza yampe njya kumwiba iwe mu rugo cyangwa se kuri aho habaga depo yiwe yashyiragamo ibintu. Icyo gihe ndibuka namutwaye ibintu byinshi cyane, amwe amajerekani, amapeterori, amwe amashitingi, imifuka y'imiceri. Ndibuka neza icyo gihe abantu babikubitiwe bakanabizira,
nyamara bazira ubusa atari bo bari babikoze, nyine kubikora yari yigaramiye. Ubwo bujura nabubayemo igihe kirekire buza kuvaho ubwo ngubwo, arambwira ati nyine ndabona nabyo wabimenyereye, wese wabimenye anyishe mu kibagamo kwiba dukoresheje ibintu byo kushaka intwaro nazo twazibisha. Nakoze ubujura rero bukomeye ndetse n'amahana gukubitirwa. Ndibuka rimwe hano polisi wabaga iwacu ari depost nako nababita mbere, noneho yaje kumfata anyambika amapinga aramfunga, ariko atumwa n'ukuntu amapinga nayikuye ngo ndatata nase ndire kwa nditahira. Bari basigaye bibaza ukuntu nta nabo ubwabo byarabayobeye, ariko impamvu atabimenyaga nuko nari mfite izindi mbaraga zindi zinkoresha bakamfunga nk'ifungura. Icyaha cy'ubujura rero nakibayemo iminsi itari mikeya kandi myinshi, rimwe ndetse naje no kugifungirwa. Amaze kunkuraho imbaraga yaranshyizeho anyoza mu ngeza nkuru ya Rusizi, nayo igiyemo inshuro ebyiri zose. Mwaka 2003 matora perezida, ndibuka icyo gihe batoye perezida ndi muri geza mfunze, nzira ko yanagenya na mukuru wanjye kujya kwiba, kandi yaramuje kujya n'umuntu umwe kujya kwiba. Yavuze ngo ibyo nakoraga byose nabikoraga ndi njyenyine, nta muntu n'umwe utoki nari nemerewe gukorana ikintu nawe n'umwe. Ibyo byaje kuva we yarambwira ati buja nabona umaze kumeta cyangwa umaze kumenyera, ngiye guhindura akazi ko kujya ukora ashira mu cyaha cy'ubusambanyi. Gutyo mu musambanyi kabuhariwe ujuje ibyemezo abagore nk'abasambanya cyangwa ko nageze mu rugo rw'umugabo n'umugore urimo bo mukore babiri, nuko basanga umwe acuramye undi mwe areba hepfo ndi undi areba haruguru, nibo byamenye byakubwiraga yuko aho ngaho havutse ikibazo. Iyo ngeze aho nakubwira abantu ngo nibajya bajya kuryama ajya gusanga amasengesho yishira mu ruho cyangwa se yo kubura uko nagira cyangwa se ngo nikize Imana abone nisengere n'iryamire, menya ko ibyo ngibyo ko ziherezo biraza kugaruka cyangwa se bitagaruka n'uwo munsi, akubaza kugira ingaruka zitari nziza ku buzima bwawe bwa buri munsi. Nibasanga Imana batisengesha kugira ngo ubwo bagiye kushyirwa cyangwa se bagiye kuryama no gusinzira, Imana ibashe kubitaho, ibashe kubagira neza muri byose. Icyo cyose nakibayemo rero samanya abakobwa, niko nagushije abakobwa benshi aho matura atandukanye cyane cyane abatoye nyita akirokore. Aho ngaho yamageze baramaza ngo ari kubona nta mukobwa wegeze ukunanira, nawe arahari kandi n'ubu ngubu aracyahari. Uwo nawe atanga ubuhamya bwiwe yanyumvise aravuga ngo hari Imana yambayeho kandi mose kamera yakomeje kumuya kumugira neza muri byose. Mu by'ukuri rero cyane cyose nakibayemo mba umusambanyi nitaye ngo umuntu arashya gucya cyangwa se ngateye gucya, nasambanyaga uwo ari we wese bitewe n'uko data ambwira ngo njye kuzana uwo mugore. Yambwira ngo njye kuzana n'umugore simuzane, kandi amushaka yamuntumye byanze bikunze inkoni nakubitugaza nkeya zari 200. Kuba ngo yajya cyangwa kingana 200 ntawo zabaga ari nkeya. Urabona ko ushaka ko ushoboye kose kujya byanze bikunze ibyo bintu mbikore mbishyire mu bikorwa nkuko yabaga yabinsabye. Ibyo no byaje kurangira, nimaze kurangira abona ko hari aho nari maze kugera, afatikanya hamwe no kuroga cyangwa se n'uburozi kugira ngo rero ibusambanye bukome cyangwa se abo nshaka mbye mbabona buryo butangoye. Hari ibintu abantu bakunda kwita ngo ni za rukuruzi, usuhuza umukobwa ukagenda umujyanye nta utamuvugishije utamuterese utageze ute, abantu bajya bibaza ngo bibaho, ariko ni ibintu bibaho. Kora uko bwejo ubundi yasengaga avuga Imana ukabona nta kibazo, ariko ejo ukabona ibintu byabaye ibindi bibazo bindi. Bivuze ngo byanze bikunze nuko biba byagenze, nuko atabacunze izamu ugiwe neza nkuko tukunda kubyita akarangara, abadayimoni bakamwinjira bakamujyana. Iyo ngeze ndabwira ngo rero niba umuntu aguhamagaye gerageza ubanze usenge Imana kugira ngo ikubwire umuntu uguhamagaye ni muntu ki. Ese umuntu ubundi bwo Imana ufite we mugambi cyangwa se umugambi afite we ni uwuhe? Ibyo bigufasha kugira ngo ugende ahantu uhazi, ugiye n'ahantu usobanukiwe uko ahantu hameze. Naba musamanye ku buryo bukomeye, ubwo burozi nabwo nza kuza kuba mu gihe kirekire. Aho ngaho nyeze mu burozi rero niho habaye no kurahira cyangwa se gukorana indahiro cyangwa se gukorana isezerano n'abo bandayimoni b'iwacu cyangwa se n'abazimu b'iwacu. Uwo munsi muri 98 mu kwezi kwa 12 nibwo ndatangushije amasezerano cyangwa se nguragiranye amasezerano n'abadayimoni b'iwacu mu buryo bugaragara cyangwa se mu buryo bukomeye. Amaze kubyikuraho nyirizina ari njyewe amaze kubimurikira, amaze kubishyira kuri njyewe. Iyo ngeze aho ngaho rero nibwo yafashe itasi yuzuye amaraso
amaze kuyifata arayimpa, ahamagara inzoka yari afite ebyiri mu rugo za metero imwe imwe munani, bivuze ngo inzoka imwe yapimaga metero umunani. Ahamagara icyo bita ngo ni uducurama, ahamagara utujangwe, ibyo bita ngo ni amageza cyangwa se ngo ni impaca. Ahamagara hari saze zinini cyane ziba muri tuwarete, nazo arazihamagara ziraza, nizo bita ngo ni amageza. Bohereza umuntu byagira ukabona nk'inzuki zabakohereje kandi atari inzuki bakohereje, byose biraza bitangira ngo ku isahani y'iplastike y'umweru yari yashyizeho ibyo twagombaga gusangira nabyo cyangwa se nibyo yitanga ni amatungo yiwe. Arangije rero aravuga ngo guhera umunsi wa none, ni amagambo mujyanye aturiyeho, aravuga ngo guhera umunsi wa none Ngendahimana Japhet niwe ujye kujya ubayobora kandi niwe ujye kujya bakoresha. Ibyo muzakenera byose byaba ari inyama, kuko yazigaburiraga inyama buri cyangwa se yajyaga bigabura inyama buri munsi cyangwa se n'amaraso, ibyo muzakenera byose ni muzamubyaka. Bivuze ngo ubutwari yari afite yabwikuyeho, aba ari njyewe ahita bushyiraho. Byari intambara cyangwa se byari ntoroshye, kuko ntabwo nabashaka kuvuga ngo simbishaka, kuko nabonye nafite kuvuga ngo ndabihakana. Icya kabiri kandi siniyoboraga ku buryo navuga ngo ibingibi sinabijyamo ngo bikunde, aho yashakaga kunjyana naho ngaho ayambwira ngo ngende najya ngaho ngaho ntitaye ngo ndabona ingorane zimeze cyangwa se n'ibyago bimeze bityo. Kuva uwo munsi rero nimwe natangiye gukoresha ikintu cyitwa imiti ya gipfumu cyangwa se gukoresha imiti, haba gukuraguza cyangwa se guterekera cyangwa se byo gucuragura. Ni ibintu nabayemo, ndibuka rimwe nageze gukira gucuragura rimwe, nyiraho anyirukanka ariko abwira umugore we ngo ambuze. Ni umudugudu umwe w'iwacu, abantu bita mu mudugudu wa Muhuta, aya ni amateka bazi cyane, byagiye n'ibintu byagiye bibaho basanzwe bazi. Noneho rero ibyo bimaze gutambuka cyangwa se bimaze kurangira, nagarutse mu rugo papa arambwira ngo bitewe n'uko inshingano nagutumye utegeze uyubahiriza, nizo nkoni za mbere nakubiswe 200 uwo munsi, ndabyibuka neza. Ubwo aribwo bwa mbere nkubitewe yuko inshingano noherejwemo ntegeze nyubahiriza. Data rero akomeje kuba mu bwo cyangwa se akomeje kunkoresha ibyo bintu mba umurozi, kandi nawe uzwi cyane yuko ndibuka ko umurozi twese tujya mu guhangana nawe, atwohereza icyo gihe twohereje mu bintu bitaboneye impaca, zigeze mu rugo turazifata, yarazoje ngo tuzihereze umunyu, turazihereza umunyu ziragenda. Natoze ngo ngumye ne mubwire sho bujo babatumye yuko tumurusha ububasha, niba yumva ko ashaka guhangana aza tuwe duhangane nawe. Niba kaneza ko umugabo yaje kubona ko ibyo dufite we birenze, ku buryo arasigaye aturaga agasanga inzu yacu iri mu mazi. Abantu benshi bazi ko ngo tutuye mu mazi, nyamara gikoma nk'inzu bayibona nejo kaba yuruza amaso ye, ariko kuturoga n'ibyo byashoboka. Nta muntu yagiye mu cyo gihe wemere kuvuga ngo mu rugo twarahinze imyaka twayisarura kuko twayihinze. Nta muntu n'umwe wari wemere gufata imyaka yo mu rugo ngo bagiye yaravuga ngo bajya kwiba ngo bagiye guca mu kigo cyangwa bagiye kugira ute, byari birinzwe ko bagiye guca ikigo ugasanga inzoka ikuriho ukatukiri kubera hasi ukagenda. Nta muntu yari byemewe yuko ari ikintu cyo mu rugo nakimwe ukoraho ngo bikunde cyetse ugihawe n'umuntu wo mu rugo. Ibyo byaje kurangira rero data igikeza kugira mwaka w'ibihumbi 2014 arambwira ati ngewe mwaka w'ibihumbi 2013 arambwira ati ngewe ngiye gupfa, ntabwo rero uzampamba ngo bikundi. Nibaza impamvu amwe ko nazamuhambi ariyo biranyobera, ariko hari impamvu yarabivuze kwa kugira ngo nyizina imiti yashizemo itazafa cyangwa se ugasanga nabyo biramugarutse. Byari ngombwa yuko rero kugira ngo nkunde nsi muri geze nkura rusizi ndagomba kunkora imbaraga zabaga zindiho zitanyemeye kuba nafungwa nkajya muri gereza, ngo wa mugambi yavuze ko agomba kuzapfa ntahari akunda bugereho. Subiye inyuma gato rero nkindi ku kintu cyitwa uburozi, ngifatikanyije n'ingingo ya gatatu ariyo y'ubutinganyi. Mama amaze gupfa 1971 nibwo natangiye kwitwa umugore wa data cyangwa se umugore wiwe wa papa. Abana njya gatambuka akavuga ati mfite umugore nasize mu rugo ndasanga yashashe anatetse, abaturanyi bakavuga ati ibyo bintu umusaza batubwira ni ibiki, abantu babasha kubyumva neza. Ariko mu by'ukuri ibyo yavugaga byari ibintu by'ukuri, byari ibintu yakoraga, ntabwo byari ibintu bya buraga cyangwa se by'urwenya baga yibereyemo nk'uko abandi bantu babitekerezaga. Kuva uwo munsi rero ngo niswe umugore we, sanga yari afite rero umugambi cyangwa se bafite umugambi nuko aba kuri icyo cyawe umunsi wa none bawufite cyangwa se barangamijwe n'umwami wabo Satani imbere abashyigikiyemo. Zari ingingo zigeze kuri yo nyine zivaho ingingo yamaye kuvuga ngo rimbura isi ku buryo bwihuse.
bakurusha icyaha cy'ubutinganyi, cyane ko na Sodomu ni Gomora imaze kuharimbura bazi icyaha cy'ubutinganyi bakoraga Sodomu ni Gomora. Imana rero biravuga ngo ibintu birarenze, barenze yo kwitwa inyamaswa, barenze yo kwitwa Imana muri make barukuntu icyo yabita. Ibona ko birenze ubwenge bwayo, ibona ko birenze imitekerezo kimuntu. Imana ibona ko batanye kukwigomeka no kuba abantu babi cyane, nibwo yahise irimbura abana Sodomu ni Gomora bahoye icyaha cy'ubutinganyi. Amaraso yose n'amanihene n'inyoni n'amafizi by'abayuda byose ntacyo byatumariraga, kuko twe nta burenganzira twari tubifitiye.